Banza wishyure ubwisungane mu kwivuza, kuko aho kugira ngo urembere hano, ngewe njye kwikorera umurambo, wanyambura ukatumuka ukagenda. Erega ikibazo ntabwo ari iki. Njyewe ubushize narayishyuye sinivuza. Ntawe umenya igihe atererwa. Iyo wishyuye ujya uteganya. Ubundi se wowe wifuza kurwara? Umuntu agenda yishyura assurance y'imodoka mu muhanda ngo azakunde akora impanuka? Yakora impanuka abishaka? Nkunda abagore bumva iyo nkomanga kabiri kangahe. Ngaho wese uruhe mukobwa, ndashaka nyir'urugo hano. Waramutse. Uramutse neza se? Yego. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Wararongoye se? Oya, uyu ni umushyitsi wanjye wansuye. Ko tuzindukiye se, bimeze bite? Ndabazindukiye, abapangayi bose nagiye mbanyuramo, hari icyo nshaka kuvugana nabo. Yego. Nari maze iminsi ntakubona, sinzi iyo uba winjira utinze ukagaruka ukazinduka ugenda umunsi. Byabaye. Nacunze mbona urahari. Yego, uyu mukoro mfite umushyitsi nabwo. Umushyitsi se yaturutse hehe? Umushyitsi ni w'iburasirazuba, atuye mu karere ka Ngoma. Okay, hanyuma rero Yego. nta muntu wemerewe kuba mu nzu zanjye adafite ubwishingizi. Bwa assurance cyane? Ubwishingizi bwo kwa muganga, ni ukuvuga harimo mituweli, harimo za MMI ku bazikoresha, mpfa kuba mbona yuko uzivuza. Muri iyi minsi Ubwo rero rero icyangenzaga ni iki, buri mupangayi wese mugezeho ni ukukubaza: ufite ubwishingizi bwo kwivuza? Muri iyi minsi nta mafaranga ndabona, nta mafaranga mfite kabisa. Ibintu byabaye ibisazi, kandi nawe simbizi niba ubukene umuntu aba afite muri iyi minsi nawe bitarakugeza ko se bwakugeraho gute, kandi tukwishyura amafaranga yawe. Ku buryo utabona amafaranga yo kugura mituweli 5000 by'umuntu umwe? Yakura he? Harya wambwiye ngo umukobwa ngo aturutse he? Aturutse iburasirazuba mu karere ka Ngoma. Kuvayo bagendera amafaranga angahe? 10,000. 10,000? Ninde wamuhaye itike imuzana? Njye muhaye itike yo kuza. Uramuha nimusubizayo. Urumva, kubera ko nkundana nawe, ni 50 kuri 50. So yaba yaje nkamugaburira, nkamunywesha, yanyweye, yagize iki, namuhaye 10 ryo kuza gusa. Okay, ibyo ntibindeba, ariko wamuhaye 10,000 bimuzana. Yego. Hanyuma ubanza gutegera indaya mbere yo kwishyura mituweli uzavuzaho. Landlord, twubahane, twubahane, twubahane. Ataba indaya ni iki? Ntabwo yari indaya. Mbabara Indaya wiyite ntabwo umukozi. wigeze umusaba ngo umukwe uduhamagare nk'ababyeyi tuguhe. Nese nzasaba wo naterese. Gusaba se ni ukurarana? Oya landlord, niba nkodesha mu nzu zawe nawe ntukaze kunsuzugurira umusheri. Icyo ntabwo ari cyo kingenza. Njyewe ntabwo ikingenza ari ukumenya iby'ubuzima bwawe. Ariko ikindeba kuri buri mupanga uri muri iyi nzu wese, uri muri izi nzu, ni ukwishyura ubwisungane mu kwivuza. Utabwishyura, kutagira mituweli égale préavis. Ese ko nta Ntabwo mafaranga- ngicumbikira abapfu, sincumbikira abiyahuzi, sincumbikira abantu badakunda ubuzima. Hano ntabwo ari mu bitaro byo kwa muganga ncumbikira abarwayi, ntabwo ari aho kwiyahurira, hano ntabwo ari aho biyahurira. Kabiri, hano ntabwo ariho abantu bose batagira ubwishingizi baza kuba, ntabwo ari indiri y'ibicucu bitazi no kwiyitaho mu buzima. Okay, basi nta kibazo, reka mpige amafaranga mbone uko mwishyura ntabwo. Kuki utahereye kuri aya ngaya wahaye umukobwa? Nese ko yaraje kunsura ni kumusubizayo? Nyine ubanza kubanza gutekereza kuzana abakobwa aho kugira ngo ubanze kwishyura ubwisungane mu kwivuza. Habaye Ubu mu kanya nusohoka ugakora impanuka, nuryama ugapfira hano, ngewe nzajya kwikorera intumbi itagira na mituweli, itagira n'uko bayitwara, cyangwa warembye simbashe no kukujyana kwa muganga. Okay, basi ibyo ngibyo ngiye kubikosora, ntarebe mituweli nyishyure, reka nshaka amafaranga. Uzi ikintu nkubwiye? Yego. Kutagira mituweli égale préavis. Nguhaye iminsi ye Ine se? 5. 5. N'ubu utarishyura mituweli, préavis, kandi nta yindi minsi nzongera yitanu irimo na. Kubizi ko nanjye n'amafaranga yawe narayaguha, wanyihanganiye koko. Banza wishyure ubwisungane mu kwivuza, kuko aho kugira ngo urembere hano, ngewe njye kwikorera umurambo, wanyambura ukatumuka ukagenda. Erega ikibazo ntabwo ari iki, njyewe ubushize narayishyuye sinivuza. Ntawe umenya igihe atererwa. Iyo wishyuye ujya uteganya. Ubundi se waba wifuza kurwara? Umuntu agenda yishyura assurance y'imodoka mu muhanda ngo azakunde akora impanuka? Yakora impanuka abishaka? Ariko si impanuka iyo ikugezeho kwitungurana, eh? Ntari ibintu. Ariya mafaranga bayita ubwisungane. Kwisungana hari abandi aba yavuje, urabyumva neza? Ntabwo biguha uburenganzira bwo kutayishyura. Kumbwira gakeya utamushoni wanjye. Kuri mituweli rero, kuri mituweli ndabamara, ndabamara, nta mikino iri ahangaha. Njyewe noneho ubu ngubu na ziriya nzu zitarimo abantu, nta muntu uri bunyinjiye mu gipangu atanyereka mituweli. Bajyane amafaranga yabo. Njye nemeye kuyitanga ntarebe, si iminsi 5 mpaye. Niyo naguhaye. Ninayitanga ntarebe uzaze. Egare kure yawe. Bivemo ntarebe. Urabeho cyane. Sawa, urakoze.